Ngo kaka tsunami. Ehe, kakabwa tsunami. Karindwi tsunami. Kanyini tsunami. Kanyindi tsunami. Nanjye tsunami. Ikibuno tsunami. Kagaragaza n'ikibuno. Ngo mutwe tsunami, gwanze gwanze. Gwe yasama. Mbese mwareka nifate ibitego. Wava nk'ayikora ariko. Ndanze. Ma wa mubyi. Avuga amaguru. Mugende, mugende, muzija mujyane, ariko si kuzitwara rumwe byabananiye. Kuyanza kuyakura. Kuba rero murekure mwayitwara. Ndo ndo. Fata mwayitwara, fata, ziraremeye. Tugende. Muzane mutazimena ariko. Okuyoba. Ye. Oya. Mwana we, Yesu we! Muzane mubakire. Ubwo rero Ajya. Mugire gutyo muhabire n'utwo twatsi tuhave. Bakigera hano ndetse mbarimba aka karimbo kanje nahimbye. Akahe? Ngo kiriwanja kirimazima. Kiri wa dende, kiri wa yaya. Sadoki ahubwo muri kwarimba kandi. Twaririmba hari icyo bavugaga ngo kaka tsunami. Ehe, kakabwa tsunami. Karindwi tsunami. Kanyini tsunami, ikibuno tsunami cyanze. Uba muri kujya gute? Ino ni ikibuno kivuga ikibuno, bavuga ngo ikibuno tsunami, ngo Ese cyanze. muri abantu Cyanze. ukundu. Oya, iyo bavuze ngo kanyindi tsunami. Nawe ugahita uvuga ati nanjye tsunami. Ngo kanyindi tsunami. Oya nyine, utari gukora kubwo bwahoro bwawe. Reka nkwicezere. Wowe utari gukora ku bwawe. Gahura si ubundi. Uri gukora bwahoro buno bwahoro bwaga bukoreye. Kanyindi tsunami. Ehe. Nawe ukavuga ngo nanjye tsunami, twagiye kanyindi tsunami. Nanjye tsunami. Ikibuno tsunami. Tugaragaza nyine ikibuno. Ngo mutwe tsunami gwanze gwanze, ngo sindi mu mubiri, umutima gwanje gwavuye mu mutwe kuja ku kibuno. None simwagira n'isuku? Mwese ubundi baraza ryari? Bagiye kuza mu kanya. Nje ndi kumva banazifungishije ngo ni Urakuru. Mwaba se? Ahubwo ntabwo kubura. Uzi ko ntabwo turashaka intuza mwa umashaka bafuri, ubusigaho ntabwo kavuga umva kaza kavuga n'ingoma. Kiratwumva. Kandi imiture kera. Si ubwo wakavugiriza abageni, ako wakavugiriza Kaba abageni. kari. Ah, yakavuze, ndetse turebe. Karavugaga. Kera se ntabwo bagiraga guca bagakubita bo n'impuza guca? Ehe. Ese ni kuvuga bavuga ya ndirimbo tsunami. Ko kanyindi tsunami, nanjye tsunami, Baba tsunami, cyanze cyanze, sogokuru tsunami, nyogokuru tsunami. Gwe yasama. Kaka tsunami, cyanze. Nanjye tsunami. Wa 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 ya wa. Wayaresi. Wawawa ikigona se cyangwa kiri kuvugamo wa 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 wa. Wa wa wa, abona waya ahubwo babyina kakarimba Niwe. Zenguruka duhure. Ese sinkandiza muri kuzi kiri wanze. Kuririmba akarimbo kanjye kakivamo. Reka tubakorera, reka tudafata ibi. Mbese mwareka mwifate ibitego. Wava nkayikora ariko. Ndanze, shaka kuyinywa wenyine. Ma wa mubyi. Avuta amaguru. Mugende, mugende, muzija mujyane, ariko si kuzitwara rumwe byabananiye. Mwavuga akayirekura. Uyanze kuyirekura. Rekura rero, murekure mwayitwara. Ndo. Fata, fata. Fata, ziraremeye, ziraremeye. Tugende. Muzane mutazimena ariko. Ukuyoba cyane ko bigize bijya kuko nkongesha hano, kuko nkongesha hano. Kuyasama. Lucky Dube. Mbo twagiye. Ko nya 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 mama ye nya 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 ikibuno cyawe. Dore ntabwo tuyizi. Ngo ikibuno canje, ikibuno canje, ikibuno canje kiri kukikorera, nyine uri kirimo kukivugirira. Kirimo akajuju. Ese ubundi Mbo twagiye hajya ya ndirimbo. Kiri wanzenze. Kiwa nzenze. Ya ndirimbo. Ngo tukiburara. Tukivuye. Ehe, tukiburara we n'abashitsi twagiraga, none duteka buri munsi ntibava mu tukiburara we. Twagiraga. None duteka buri munsi ntibava mu rugo. Ariko manza gusatura. Nkoze si ikikana. Nagusandaza. Ari kunyarya. Niko buriya u Rwanda rwarareze. Urugasuzi. Nari gukora inozo yo kuta. Mbese ubundi niyo nasu. Uri kunkubitira hano nahawe. Niyo nasu gusura sinari uguhumbe. Wakwikubitaho uri gukubita kuri batiri ryaho. Wahava. Mbege nagusatura. Gira. Irene. Te. Waza uramenya ibyango ni ibyawe, ibyanje ni ibyanje. Bavuze ngo uzatunga ibyawe. Wahava. Burandi kubacurangira neza nk'uko twacurangaga ingoma. Gacurangira abahetse gaturika. Nibyo ndakubwira wumve. Ivanga. Baho baho iwanyu. Gira. Tukiburara we dufashe. Kandi mpamvu uranyinishaga kugira ngo ndi munywanyi wawe. None siragura umwana wawe udakine n'umwana ugakina. Gakine niwe gaturika. Gira. Ubundi buriya waba ufite intuza voronte. Azana umuntu akibyinira. Voronte. Wababyinira. Kukakabwa wajurana urumuna rwawe. Reba nk'ubu urumva umva weho nawe mukomere. Kubigira utesi. Isori gatoya. Niho biri kugenda sawa ye. Njye ukuntu bagiye kuba ba Lucky Dube. Okay. Uzi ko babaye Bazamuka ku musozi ndamuri suki. Uzi ko babaye nk'abahanzi reba. Wagira ngo bagiye kugera ariko iyi ndege igiye kubajana. Bikoreye indege. Bikoreye indege kubajana muri Amerika. Ya. Fasha. Fasha mama, fasha na. Ay. Reba ukuntu urukubagira. Mwiha sorry gatoya. Rano namwe sinzire ubundi mwarareze. Mama dufashe. Ay. Ihangane, ihangane. Reba noneho ukuntu kagaragara. Ehe. Tugende rero hariya. Wabatsindikira ngo Waterura, reba ukuntu uri kunyita. Mwanyisha. Sosoka. Mwanyisha. Wewe niyo na utsindagiraho niyo wagira n'ubundi. Nzamurira. Reka kibanze cy'umuntu nyina. Rambika hano. Aho. Kaka afite. Ma none kubibona. Oya. Cyari kicitse. Ma Kiranyereye. Nagusatura. Kiranyereye. Rekuza. Kiranyereye. Burya nakwigisha umwana. Wenda nyamara kabiri ikintu nuko bukaka. Ehe. Bo. Yanuze iri he? Uziko twagize abashitsi nta mwabibonye. Komera. Bagiwe karaba. Komera. Ngaho mwihangane pe, twari barebeye mu ntuza, ntabwo twari twabimenye, tuba twarebeye mu Eh, baje ryari? Ntabwo Komera. Tubazi, ariko uri kubona amaso atari aya ngaya. Nta bashyitsi rero. Nimwe bashyitsi. Uzi ko aribo baje bikoreye? Nibo baje bikoreye. Reba ukuntu twari twazubaye Basa kubera n'imbwa. ibyishimo. Uzi ko basa dore ukuntu reba, reba nguru rwana ukuntu rumeze. Zisaga gute? Ubona atari Urarwaye? abantu. Barakaye. Ubu Kubera twagize ngo uzi impamvu- ntabasangwa muri. Bamuhaga akabombo gahita ushaka akabombo. Siko nagize ngo ni ba Yego. Donata n'aba Manyanga badusuye. Uyu manzi umubyeyi ashaka akabombo. Muje kuzana ibasa ubwo mu bakarabe, tubazimanire, tubahibe. Barya. Nibamara kujya barishima. Bajya ibyo byacu babijya. Bazanye iki? Bazanye iki hano? Bazanye amakupire, nabonye bazanye n'ibitunguru uremeye na bya biyoga, ntabwo mwabibonye bya bindi bajyaga. Tubakarabye mujye mwa mwihangane. Muzane we mubakarabye vuba vuba, atamwihangane na. Nibashake bihanaguze mwende mwihanaguze. Oya, badihanagura se batari bakara? Nibihanagure kugira bayi. Zana ahubwo nawe nuzaba bakara. Waza tukabakaba. Mugire vuba byanara atamwihangane, ntabwo twari twababonye. Hari ugusaza, simbizi, ntabwo nyareba neza. Ehe, sema tubakarabye mu gihe tubakarabye shyiramo, shyira no mu mazu. Namwibase kagira. Wowe karaba, ntugire impungenge, urumva? Wewe ukaraba nta mpungenge. Reba ukuntu rwari rwanduye sha, aga mazi ukuntu gahise gasa. Hajya abantu bareba ukuntu amazi ahise Karaba. asa we. Karaba mwa. Byari biri mu bifumbi, mubakarabye neza, si munywa kuyabona. Nabahehe? Nabahe? Abo mu burasirazuba. Ajya iyi bayitaga service center. Rekeraho rero. Iyi ni service Rekeraho center tutumarire amazi. yo mu bakire. Si wakuramo iryo koti bakihanagura? Gariya Barajya bagitose. Ntibihanaguze kuzabo. Bahereza iri koti. Mwambaho. Bihanaguze. Ntihanaguze ku mweyo. Barihanaguza ku mweyo koko ibyo Kitari bintu gufata. mwarabibonye? Cyane gisa. Ukuramo iri ku ntuza yawe yihanagura. Mbona atagisatura atihanagura. We ubu waguha iki kintu wacihanagura? Ntabwo bihanaguraga. Kuramo iri koti. Ugira ngo ute amaze kuvo zanguhanagura cyangwa ngo Kumukura. nigari kumuvaho. Ngo tukiburara we. N'abashitsi. Abashyitsi. Buriya Oh, none duteka buri Bazi ko Bamenyeje ko twatetse. Nane ngo bije kurya. Nyoka ari hemwa. Ese ubundi reka. Waje wenyine? None waje kumara iki? None si nko kubutwa twabazimanira ba nyina badahari? Oya. Babanze baje kuzana ba Ni nyina. ukubahana na ba nyina, ntabwo twabahabonye. Turabaha. Turabahana na ba nyina. Turabahana na Turabaha ba ba nyina. nyina. Nyine turabahana na ba nyina bahari. Turabahana na ba nyina bahari. None wazimanira umwana nyina adahari? Gusa wa umwana nyina adahari. Bagufunga. Turabahana na ba nyina. None ubu nyina ari kwituma indiga n'amazi. Mbese ubundi Yabyohereje. mwahaguruka mukaja kuzana ba nyoko, tukabahana na ba nyoko. Nta mwana ujyaga nyina atari. Mugasangira, twe tubahanane na ba nyoko musangire. Nisubiyeho nabyo naba. Uje kuzana ba nyoko. Ariko ubundi ba nyoko bari kwituma amazi, bakituma ikidomoro, bakagira gute? Ibintu byose bari kubyituma muri hano. Nyina mugenda mutuzanira ibintu tuje kubaza ibintu byanyu. Turabikuzanira. Kaka waja kubiza. Naje kubizana, nta maguru afite. Kari waja kubiza. Naje kubyizanira, kazana imbeba ku ryinyo. Uje kubiza. Si turinjira mu nzu y'abantu. Uje kubizana ariko. Ubundi siko sinabirimo. Nta kintu kirimo ko twazimaze. Kabimaze si. Twazimye. Twabiriye byose, twazimye. Beze nka zirimo. Tuzabaha bazanye na ba Wafata ikibazo tukagira ngaho deni ni nibijege ese ubu turayigeza mu rugo imeze gutya si ibijegeri Reka. Turyoshe. Twari tugishoboye. Ngore bipfukirire ibijegeri bya. Mwari muri kugira ngo muzisubizeyo, mwari muri kugira ngo muzisubizeyo, mwari muzituzaniye tutarazi. Mugende, mugende. Mugende. Ubu turabwira mu rugo ngo nta n'ibiryo mwaduhaye. Uje kujya iwanyu hano turi hano ni veyuka. Mukazabona ngaruye ni Hano ntabwo ari muri veyuka. Igihe muzaba muje, Nyoka zabure nyoko, nyoka zabure nyoko. igihe muzaba muje kwa Wakirwa. Kanyine, muje murazana na ba nyoko, tubahane na ba nyoko. Buri twivo tugenda azagira ikintu cyongera kubona. Ngo mwaje ngo muraryana. Ngo bari baje ngo murarya. Umva fata, umva fata. Yo, ntabyo Izi twaba. ngoma byabizi ngoma. Ariko nibyo twamenye. Turabirya nimugoroba. Umva rero iyo nasutsemo gacupa utayinywa. Ndirirwa si nk'iyo wasutsemo gacupa, nje ntanasutsemo ikidomoro iyo turanywesha ibiryo tugiye kuryama. Ehe. Uko bimeze kubona agahindwa akabondo Ahubwo kegutse. tuzabibwire byongeye bigaruka kudusura. Mbese buriya bizembe? Byakwemeye. Noneho twakosheje abasogongeje kamwe. Kandi bazizanye. Koko none ba nyina badahari ninde wabitubwiye? Ubundi waha umwana utamuhanye na nyina bigakunda, ntabwo byashoboka. Nibazazana ba nyina niho tuzabahanana. Nibazana na ba nyina tuzabahana na ba nyina.